Hallo. Mu minsi ishize wari uri hano mu ibanga, kuki ukiriye gihe utifuje ko bimenyekana? Kiriya gihe first of all nari mfite iminsi mike, ntabwo nari butinde, kandi nk'uko wabivuze naje mu ibanga ari ibintu byari bizanye, nashaka kubijya hanze. Havugaga ko waje gusura umukopine wawe, nibyo? Njya ni ibanga. Ariko ubu ngubu uje kumusura? Nje mu bukwe bwa sister. Nawe murabonana? Wari umukumbuye? Ibyo ni ibanga, izi pube yanjye. Hanyuma hano mu Rwanda usibye ubukwe n'izindi gahunda wenda za famiye, nta gahunda z'umuziki? Yeah, of course, gahunda z'umuziki zirahari. N'ubu ngubu nza indirimbo ngiye gusohora, abakurikirana social media zanjye barabizi, my next project yitwa yasohotse kandi ejo bundi ariko iri gusohoka, ariko kubera ko hagiye ingendo nshya, ntabwo ntuje neza ku buryo nabasha kuyisohora neza. So ibikorwa bya music birakomeje, kuko mfite igihe nzatembera, ndashaka no kuruhuka. Ukwezi igihe cyo kuruhuka, ubwo rero nzasura amasitudiyo atandukanye. N'ubushize ubwo nari ndi hano nagerageje gusura ubwo ngubwo, twese twaraje kana turi bane, umuziki wawugereranya gute? Bagereranya gute bagenzi bawe muri kumwe muri Amerika, abandi bindi murabonana wenda ba Amerika, ibihangano ari mu minsi kubiri, indasubira kuri uwo munsi kubiri, umuziki wawugereranya gute n'iyo muziki wabagenzi bawe? Umuziki wanjye ko nawugereranya na bagenzi banjye, twese twakora twese turashinga ibintu byo twagerageza urugamba twatangiye kandi turebe ko hanyuma kalendari yawe y'uburyo usohora ibihangano ubona ihagaze. Buri muhanzi wese afite ukuntu akora, agiye ukuntu nkora indirimbo nyisohoye mu gihe kugira ngo ibone poromosiyo ihagije, n'abafana banjye bagiye biteje imbere ko bihagije. Abagenzi bawe barimo Ben Lambeti ngwanara muri Amerika baje kuri tarama mu Rwanda mu Rwanda bari kuri tarama mu ni package ubu nsa yuzura ni kibura kugira ngo akore ikoreshe. Navuga ko hari abazungu batangiye kubikoraho bashaka kwiga imisoro neza, nyuma y'aho ngaho nibwo bazatangira kugana anizera ko nzagaruka ejo kurusha. Abafana banjye bari hano bashonje bahishiwe, nzagaruka mujye kubakorera igitaramo cyiza. Ok, ndashaka kukubaza kubona ukubaza. Ndashaka kukubaza imyaka 7 umaze uri hanze. Yes. Utekereza yuko umuziki wa isura yawe y'umuziki hano mu Rwanda isa gute imyaka 7 myinshi? Yeah. Donc uri hanze ariko wakoraga isura yawe y'umuziki muri icyo gihe cy'imyaka 7, utekereza ko isa gute? Okay, yeah, urakoze kuri icyo kibazo. Nk'uko wari ubivuze imyaka 7 myinshi, navuga ko music yanjye yagiye izamuka kuko nari meze nkuko ahangaha muri Guma Guma amaze kuko nawe yarangiye. Muziki igenda izamuka, turakura twese, muziki dukora nayo igenda ikura. So ni ukuvuga ngo hari aho umuntu ava nahagera bitinda mu kigo kazi ngira experience runaka. So muziki yanjye igenda izamuka umunsi ku munsi, ikindi kintu njya ngireberaho na muziki yanjye
comments z'abafana, you know, aho ntabwo natekereza yuko ari harimo controversy ntoya. Ufite ukwezi mu Rwanda, mu gihe cy'ukwezi nta soni ntituzi ufite, uretse ushobora kugutungura bivuga iki? Bo ubu ngubu niko nkigira aha ngaha, si nta bantu benshi bategura ibitaramo, nta muntu n'umwe turavugana, actually ni mwebwe bantu badukuranye given na famili yanjye mu kubasuhuza gusa, nta muntu n'umwe turavugana kujyanye na business ya music. Yeah, why not? Birashoboka, hari uwo dushobora guhura mu mbuga nkayigira ifatika, why not nayikora? Yeah, nayikora kuza uneye amatsiko kubana n'ubu nta urapa kunshinga ngo propose nk'umuhanzi mukuru. Hari abantu benshi bakwanditseho kuzaza muri situation y'abahanzi bari ku isoko. Wewe ntabwo icyo nabivuga ni uko onjye kuza, ntabwo nigeze gupostinga kuri Instagram yanjye, nta abaterankunga cyangwa se abantu bakora ibintu bya muzika bizamuye kuko numvaga ikintu kiri imbere ari uburyo kwigana mushiki wanjye sister, numvaga ko bashaka kubiganira. Ariko nyuma yabwo nk'uko babivuze ukwezi ni kwinshi, why not, nyuma yabo ntavugana nabo neza. Emi, hari igikorwa mugenzi wanjye Emi n'ubundi yakubajije ku mazina wawe cy'uko waje mu Rwanda ukagenda nyine ari ibanga, kuko byamenyekanye ubundi byamenyekanye biturutse gute kandi waraje mu buryo bw'ibanga? Mbo amakuru aragenda ntabwo wamenye ukuntu inkuru igenda, right? Yeah. Na mugenzi wawe nakubwira ngo ugumishije ko nibanga uzajya umenye ko kabaye nta n'umwe bamenye. Abantu bambonye bacitse kuko nari ndi mu gihugu, ngo ntabwo nigaragaje hanyuma. Emi, uyu munsi utashye ubukwe bwa mushiki wawe, ndakeka ari umwe mu bagukurikira kandi amakuru ahari yimbitse ni uko ufite kopi ubwawe. Ni ryari ubutaha tuzaza kukwakira nawe uje gukora ubwe hano? Ibyo ngibyo ndabisengera, nibyo nifuza, nibiba nzabibabwira. Ariko kopine we nuriye kopine arahari, ariko ntabwo ntabwo ariko nuriye uko biri kose ntabwo ngiye kumuvugira nzagira igihe cyayo cyo kuvuga. Kopine tubonye cyangwa uzatwereka, ni nawe wari waje kureba cya gihe cyangwa mubonye banza arahari ntiyasuye ahubwo kuki ataje? Murakoze cyane rero, murakoze cyane. Ubu ngubu nizeye ko tuzabona nawe tugakomeza guhure. Murakoze cyane, thank you. Thank you. So, what I want to do.